Ese ntekereza yuko nkwiriye kujya kugenda Trump ubutumwa umunsi utaragera ariko icyo namubwira cyo niyitegure neza sinzi wenda uwazirukana ikindi cyakabiri ndashaka ntanga itangazo kuri Ferwafa nonaha baduha arbitrage nzima kuko kazaje zibera Musanze zirazwe turasaba rero maki huza Gasogi na Musanze bari derby kandi urabizi ko Trump igihe cyose aba yagerageje agatanga prime no kubagore babakinnyi akabaha prime akagerageza byose icyo nzi cyo wakora iki tuzagutikurira aho ngahe Musanze ikintu usabwe gusa no kwicara ugatuza abakuri hafi zikuru umugabo ukunda fair play niturangiza kamake tuzagenda twinywere kugake harya cetraf tu dusomeho kabisa unyakire ndanagusezeranya ko uwo munsi nzarara ubundi traf n'umushuti wanjye cyane ubwo uzihangane ibizava muri match byakire gutyo ariko ndaje numvise ubutumwa haya abakinnyi bawe ko umaze imyaka hafi 3 uharanira ngo Imana izagufasha usinde Gasogi ibyo bizakugora rero muvandimwe hari nige wenda bizagera n'imyaka n'abazagusimbura bikabananira ariko ndaje reka dushyire umukino mwiza twirinde icyo cyose cyatuma umukino upfa dusenge n'Imana imvura mu birunga ntibanuke vuba niko ko hari igihe imvura nayo iza ikangiza ibintu ariko uko biri kose imvura yagwa izuba ryava twebwe tuzabereka icyo turi cyo.